karibu pasiteri muyoboke. Yesu ashimwe cyane. Bwana tukuzwe sana. Ibiyense nguwiteka binyemeza yuko asubiza ategereje abana be ngo bamusanga bakenure. Ndamwihereje rwose ubu kuko yampamagaye ubwe, niringiye bwa buntu bwe nogeze ibihe byo gusenga. Niringiye bwa buntu bwe nogeze ibihe byo gusenga. Ibiyense nguwiteka bintarura mu mpagarara, ngo nigera hodatari muga nyir'ibyo nkenye byose. Mu bihe by'umubabaro bimpumuriza umutima, sindoboka nabwumwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Sindoboka nabwumwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Guhora nsenga Uwiteka kuje kumara umubabaro, kugezaho nzageriwe mwireberengeze mwijuru. Niyambuye umubiri upfa, nambaye kudafiteka, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Niyambuye umubiri nambaye kudafiteka, ubwo nibwo nzasezerayo ku bihe byiza byo gusenga. Ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza. Ubwo nibwo data wehe, ubwo nibwo nzasezera ku bihe byiza byo gusenga. Bwana tukuzwe sana. Tuzamurire Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Burya panda milima, iyo abantu banezerewe ni nka kwa kundi kuwarakaye. Nimujya ngo umuntu yarakaye kuvuze wese amurandaho, habe nushaka kumukiza kwa mutombokera, kandi yaraje kumukiza umwuka niko yabaye. Iyo yakwiriye abantu adakozwe kose karawuzamu. Mutumve neza, iyo ni comparison ikomeye. Iyo umuntu domo katika imani, Bwana asifiwe sana. Atukuzwe. Haleluya. Narivuze ngo iyo abantu banezerewe baba barenzwe n'amarangamutima y'umunezero w'Imana, igikozwe cyose kirabakurura, habe n'uwogira gutya gusa. Umunsi umwuka yarambwiye ngo gende gatongotongo, utekereza umuntu w'umugabo w'imyaka 52 ngo nagende gatongotongo. Haleluya. Domu tuzamure Yesu w'i Nazareti. Bwana tukuzwe sana. Haleluya. Uko sinko ubusazi mu rundi ruhande niko Paulo yavuze wijambo ry'umusaraba kubarimbuka. Ce n'est même pas presque une folie, c'est une folie en soi. N'ubusazi. Dusome ijambo ry'Imana tuvuga sincèrement. Je vais me programmer. Je vais prendre un petit temps afin que nous fassions d'autres activités qui sont très importantes ce soir ou bien ce matin d'ailleurs à mon avis. Bwana tukuzwe sana. Nous sommes contents jusqu'au plus profond de ce que nous avons été. Et nous devons le croire avec toute sincérité et franchise. Vous devez le comprendre. Même ceux-là qui ne comprennent pas cette langue de Voltaire, vous devez me forcer. Yo! Pandamilima! Dieu, je te remercie ce matin pour cette bonne opportunité, encore une fois de plus que tu viens de m'accorder. Tu ne trompes pas dans tes desseins. Très fidèle que tu es.
Tu restes ineffaçablement attaché dans mon cœur. Je dois encore ridiculiser Satan avec ses actes les plus ignobles. Tu dois détruire des fois combler tout ce qui devrait encore nous compromettre. Je suis au courant de ce que tu es en train de faire. Il faudrait que tu le fasses avec toute sincérité. C'est inexplicable, mais qui doit travailler l'ensemblement jusqu'au plus profond de nous-mêmes. Je suis en train de lancer un cri d'alarme afin que le monde le plus occulte soit au courant de ce qui est en train de se faire ici. C'est tout à fait monumental. Un acte louable. Au nom de Jésus-Christ, nous devons prêcher jusqu'à ce que nous puissions même mourir dans ce corps mortel, afin que nous résistions pendant 1000 ans. Tu nous as appelés d'un appel qui dépasse la capacité purement humaine. Tu dois travailler jusqu'à ce que nous comprenions ce que tu voudras que nous sachions. Alléluia! Tu restes fidèle. Tu nous as, tu dois continuer à le faire. Rien ne peut jamais te déranger. Au cours de ce voyage épineux, problématique, mais tout à fait bénéfique, quand nous devons l'achever. Alléluia! Iyo umuntu yanezerewe ni nk'ufite apeti baza n'ibyo kurya byinshi aza urakora muzarebe n'abarya abantu barura isahani ndende bakagira kanunga iyo barimo biseriva kurya si ugukunda kurya azagera ku makaroni akabona atayaheruka akarura yagera hirya agasanga hari umushaba amaze imyaka 3 atari yabona akarura agasanga habonetse sambaza ku munyakigali utazizi ati nguye hashashe agashyiraho sambaza yagera hirya agasanga bashizeho frite ibirayi nabyo birasa n'ibihenda muri kano gace akunda kwiriruka akarundaho yaza kwiterejwe agasanga isahani yayitwikirije ikiganza akibesha cyane agashyiraho n'isose ndende ikamumenekaho niko abantu batombotse mu mwuka bajya bamera ugira ngo urakora kuri kumva kiraryoshye dumuka tika imani tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Ijambo tugiye gusoma na amasengesho nk'uburyo bwiza bwo kunesha intambara. Nico gusa amasengesho nk'uburyo bwiza cyangwa nk'uburyo rukumbi cyangwa nk'uburyo bwonyine cyangwa nk'uburyo buboneye cyangwa nk'uburyo bufatika cyangwa nk'uburyo bugomba gukoreshwa bwo gutsinda intambara. Abi Efeso ibice 6:12 umuntu umwe nadusomere mu basomyi beza aragereza hepfo bukeya. C'est vrai simvuga umwanya munini nadusomere iryo jambo ry'Imana. Abi Efeso ibice 6 umurongo wa 12 mu manure bukeya. Soma papa. 6:12 kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Amen. Bwana sifuwe sana. Shimye Imana Abrahamu na Isaka na Yakobo biduhaye no mwanya ibishimirwe. Dushimiye kino kibanza cy'itorero rya Foursquare. Namahirwa akomeye bishop kugira itorero abantu bakarisengeramo. Hari abafite amatorero manini angana gutya batafite abantu badafite n'uyagana. Umugabo umwe yarasenza ashonje aravuga ngo Mana ngo ndagushimiye ko wampaye ibyo kuri mpana apeti kuko arabahaye ibyo kurya wima apeti ngo nabandi babahaye apeti nyinshi babura ibyo kurya atari ko njewe mfite byombi kuzamura icubahiro. Bwana sifiwe. Iyo rero ufite ahantu hagenewe gusengerwa Imana hagasengerwa hakaba frekante tuzabyinube kuko n'ubundi nta kindi cyenda kuhakorerwa. Ikirenze iki ngiki ni igisanzwe ariko iki ngiki ni icy'ingenzi. Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo idashingiye ku gusheshenga cyangwa mu kindi kinyarwanda gushekerera iguha umugisha. Asifiwe sana. Shimiye itsinda ry'abayumbe byadutekereje ko tugira icyo tuvuga tutakirusha abandi. Erego guhabwa umwanya suko ufite icyo uvuga kuruta abandi nuko gusa Imana ibaye gutuza inkoni. Iyo gutuza inkoni rero umunsi umwe nabwiye umuntu ngira ngo ni president nabwiye Bideri ndamubwira ngo umuntu ufite amafaranga nti yaburaho nk'icyayi. Abantu bagira imiturango ntibabaho umuntu wo kubwiriza ntaco bafite ariko ugifite tiyobora kivugira yakibwira umugore kuko nukuri kw'Imana.
yaba ari umugore akabwira umugabo, yaba atari yashaka akakibwira umuturanyi, nta muntu wabura havugira, ahubwo wabura icyo uvuga. Intambara abantu bapfa rero ngo ntibahawe imyanya yo kuvuga. Uhawe utawukwiriye n'ubundi wavuga buke kandi ukavuga igihe kigufi, ariko waragihawe habe nubwo watumba mu gasa n'uwamize amazi, igihe kimwe wayacira ugaturagaruka ukavuga. Asifuwe sana, kuko si abantu batanga ijambo, ni Imana iritanga. Nicyo gituma tugomba guhikura. Ndashima Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo rero yantije ako kanyenyeri kugira ngo muntumire muri iki giterane ngico mvuga ntakirusha abo mutabwiye. Bavuze ku gihe Bishop yagikozeho kirakomeye. Hari umunyabwenge wabivuze gutya muri aya magambo ngo l'une des plus grandes frustrations de l'homme c'est que le temps de Dieu correspond très rarement au nôtre. Gira ikibazo cyo kuvuga urwo rurimi abantu batabumvishe neza, ariko rukavuga umwimerere bw'icyo nshaka kuvuga. L'une des plus grandes frustrations de l'homme c'est que le temps de Dieu correspond très rarement au nôtre. Ngo ikintu kigoye cyane kirakaza umuntu kimubabaza ku mutima ngo nuko igihe cy'Imana ngo gihuza gakeya n'icyacu. Nicyo kintu bashatse kuvuga. Inacho gituma umuntu atagomba kurwana intambara yo gushaka gukora nk'undi uko yakoze. Nous ne devons jamais faire la comparaison de nos dons. Titugomba kugereranya ngo impano ya Bishop ngo nuko asenga, nuko avuga, nuko abwiriza, nuko yandika kuri WhatsApp ngo reka nanje mzigane. Ni wigana impano y'undi dore ibibazo bibiri. Tu dois te confronter à des problèmes majeurs ou bien difficultés d'ailleurs à mon avis. Dore ibintu bibiri uzagira. Icambere uzasanga hari ukurusha impano, ubabare utekereze ko yawe yaguye ubugi yahwereye. Ico gihoreke no kwikoresha kandi yari ifite umumaro mu gihe cyawe. Icyakabiri nuko hari uzasanga urusha nawe umusuzugura ubwibone buje hejuru. Nico gituma umuntu agomba gutunga impano y'Imana yamuhaye. Ico mucumve neza. Aho ngiye kundi pasteur nsanze itorero rya Masengo rirangana ritya, yewe ndaryo mfite ngenda nimuka uko bukeye nuko bwije. Ico gihe nagira complexe ngo nge nta rusengero mfite, ngatumuhamagaro kandi nishobora no kubwiriza mu butayu tukimuka mu muvumu giti cy'umuvumu tukaja mu mutini kandi ubutumwa bw'Imana bukavuga. Erego izi nsengero nizo kuturinda izuba n'imvura tukazikoreramo n'imihango n'indi mirimo, ariko ubwarwo Paulo yaravuze ngo urusengero rukomeye n'urwo mu mutima ngo uzarusenya nanjye zamusenya. Yesu yirukana abantu mu rusengero, ntiyirukanye abantu ibiri mu mitima, yirukanye ibyo bakora mu nzu, ariko ibyo mu mutima ntiyigeze abikoraho. Si ukuvuga ngo ntiyarabishoboye, ariko ntiyashatse kurwana n'abantu. Hari umugabo witwa Kavamahanga yararirimbye ngo umuzimu mubi, ngo umuzima mubi ngo arutwa n'umuzima. Ni ukuri kw'Imana ngo umuzima mubi arutwa n'umuzima. Ngo Yesu yirukanye abazimu ariko ntiyirukanye abazima babi. Igitangaza kiraguye. Nimucumve neza. Yesu aho yageraga hose abadayimoni barabwejuraga bonyine bakibwiriza. Umunsi umwe ngo bingiye mu ngurube, umugana w'ingurube niko bibiri tubwira ngo zari kibihumbi bi, niko bibiri ivuga. Akiyaseruka gusa avuye mu bwato ngo umuraba n'umuhengeri byabashunze hirya no hino. Handi turi umurabereza tugira ico twara kuko nubase wibuye rikomeza ifu. Imiraba wengo imirabiraza tugira ico twara kuko nubase wibuye rikomeza imfuruka ye. Turacitse kandi kuri kw'Imana yo mwijuru. Uko nuko abantu bazabaja mu ijuru. Nta rwego ruzoboneka, nta lift yo kuja mu ijuru. Uko lift nukwibika mwibi gusa. Tuzamure Yesu w'i Nazareth. Haleluya! Bwana sifu nukwihaga mwibi ngibi nukubyisindagiramo. Asifuwe sa. Abadayimoni bashaka kumwishira mu mazi, ariko kubera ko Yesu aticwaga n'urundi rupfu ntacu umuhengeri wamutwaye, nico cyatumye abyuka arakanguka ngo sa nuvuye mu bito tose byo kwigirisha. Ariko Yesu aravuga ngo se ngo muzageza ryari kugira kwizera guke. Babigishwa baratangara bati none ukuri inyanja nazo ziramuba. Rwa rugendo ni narwo yambutse Dekapoli. Akigera Dekapoli babigishwa babonye cecekesha umuhengeri, babandi baririmbye mu mitima ngo rego n'inyanja nazo ziramuba, batinya umusazi umwe wari wibagishije amabuye. Agiye kubageraho barahunga. Yesu aramwegera amubajije ko yitwa, aravuga ngo turi ingabo. Ni ingabo ine legion. Bwana tukuzwe sana. Nico cyatumye Yesu abwira abigishwa be, arababwira ngo ntimundwanirire ngo ngoswe n'amalegio 12.
bishaka kuvuga ko buri legion yari ifite abasirikare 7,000 sore ukubye na 12 ni de 72,000 nibo basirikare Yesu yari yitwaje aho ngaho gusa bo gucunga umutekano iyo abarekura barapfanuwaga gusa baroma bagahunga ariko yaravuze ngo nimusubize inkota mu rwubati sinaje kwirwanirira mu buryo busanzwe Bwana sifiwe sana niho Yesu yategetse za ngurube baba dayimoni baravuga ngo tureke twinjire muri izi ngurube naribajije ngo se ni gute Yesu yanegosiye yaganiriye n'abadayimoni bakazana bumvikana ubusabe bwabo akabwemera pourquoi il a pu accepter leur demande mais c'est tout à fait difficile à comprendre c'est pour ça atukuzwe za ngurube zajanye n'abo badayimoni nico cyari kibesheje izo ngurube uko hari imirimo myinshi igomba gusenyuka igiterane cyabaye bamwe bakaboroga ngo ingurube zashize abandi bakishima ko umurwayi yakize ariko bitangaza ki Bwana sifuwe sana igihe Yesu yasubiye Dekapole ngo abantu baje kumutega bati turashize ni murebe wa muntu watumariye ingurube abandi bati nimuze murebe wa muntu wadukirije umurwayi ukuza point de vue divergent uko tufata ibintu kuratandukanye tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya Bwana sifuwe sana ayo makuru siyo ntindaho narishatse kubabwira ko Yesu yirukanaga abadayimoni bakamuhunga ntibahagarare haba na gatoya ariko yabanye na Yuda umuzima mubi tacuye mutwaye akagera niye avuga ngo turahuriza ngo igikonjo ku isahani ariko ndagirisha mutwara akavuga ngo ugiye kumbangurira umugeri tagirisha mutwara akavuga ngo inguyi nuzangambanira tagirisha mutwara akabona Petero umugabo uzi guhubuka tiyamwigisha kwitwara neza ariko umunsi yazuse yaravuga ngo Petero ngo ragira intama zanje ati ndaziragira ngo akubiti ya kabiri yumva enquête yatangiye umuntu ngo wasigajwe nyuma n'amateka yarizeye Kristo bagere mu rusengero batise mu uzigiye ko Kristo yapfuye ati ndabizi uza bamwishe ati ko mutangiye enquête jewe ngiye gusohoka nari nzi ko ahangaha ari ukuvuga gusa none ko mutangiye enquête y'wishe uwo muntu ndabona ko ari cyo mushaka gufungisha aho bukamwitorera agenda yaraza amakuru ko tubazi banavuze ngo amarasa tubeho ngo n'abana bacu iwa uwo mugabo yagize ngo none niwe baza kuyubikaho ariko Imana iratangaje cyane Bwana sifiwe Petero abaho gutyo Yesu ntiyamukosora simvuga ngo tiyarabishoboye yashatse kuko igihe kini cyagera Petero ubwo bazikosora akamenya ukuri nico cyatumye ngo Yesu amaze kugenda ngo barababajwe guco bagarurira ngo niko Yesu yanababwiye gihiwe ngo nukuri muzifuza kubona umunsi umwe umwana w'umuntu ngo abahanuzi bababanjirije ngo barawifuje ntibawubona ngo ariko mwebwe mufite amahirwe none murayica nabi ngo amaze kugenda baravuga ngo camugarura bakareba kuko natusiye twikundana n'abadayimoni ngo kwa kwizera yahora gatugaye none kwazamutse ariko ntibyari bigikunze yarabwiye ngo tuzasangira ku mbuto y'igiti cy'umuzabibu muri cya gitondo ciza cy'ubugingo sayo magambo nagiye guterura narigiye kubabwira Bwana sifuwe sana ukuntu amasengesho ari ukurwana intambara kandi mvuga kugiye igihe cyawe ni cyagera hari umunyabwenge wivuze ngo igihe cyawe ni nk'icyombo cyawe giteretse imbere yawe ngo niwe kapiteni wo kukiyobora mu mazi ukimeze ka kujya kw'indege ukibere pilote numara kwigusa nutabikora nta wundi uzagiho gusa kubwawe niwe ufite mot de passe umuntu uri ufite mot de passe ni ukuri umubare w'ibanga habe ni wagutorera carte SIM iriho miliyoni adafite umubare w'ibanga habe nubwo yayimena ntiyayasangamo keretse wakaza uko mot de passe ni twebwe tuyifite tuzamurire Yesu w'i Nazareti haleluya nta wundi uzabidukorera icyakora abantu babidushashishikariza ariko ntibaduterera uwo muzigo amasengesho arakomeye n'intambara zirakomeye nihuta kugira ngo zasoze asifiwe sana kandi ibintu by'Imana birakomeye nico gituma tugomba kubyitondera nabonye ubuhanuzi buhanurwa umuntu n'umwe wanditse ku rupapuro uko bavuze ndavuga igihe abantu bahanuraga hano nta muntu wafashe karene ngo yandike kandi les écrits restent tandis que les mots s'envolent les écrits donc les paroles s'envolent Habakuki yaravuze ngo ayo magambo y'ubuhanuzi dukinisha ubuhanuzi ni naco gituma butaza busohora reka mbabwire uko ibi bahanuye imbara y'Imana y'Aburahamu na Isaka na Yakobo tibishobora gusohora tutabisengera Rutayisire yaravuze ngo amasengesho ngo ni ikivumbikisho cy'amasezerano iyo Imana imaze kuvuga hagomba kubona iki kintu gikorwa tugashyushya aya masezerano akajana ibilisyo agakunda kabyara umutobe twese tuzanga yahanuye ahanura ibintu nyuma y'ibyumweru bitatu tuzaba twazibagirwa twakagombye kuba tuzanditse kado bishop mwajya gusenga hano mugasengera biriya bintu ko bisohora natwe iyo tugiye tukabisengera Jacques iyo bagiye mwene data muri Kenya bagahora babisengera tugahamagarana ngo se bya bintu byarabaye
ariko kubirasigara ukwisigara nyine niko bitajya bigirana n'ubushobozi mu buzima bwawe. Akika ya Mungu babifashe ariko ndi kubisubiragamo mufite byinshi mwafashe. Uragira ngo page zose muzazisubira mu gihe cyose. Hari igihe twega tutahari nti tuzabimenya. Nimwe nyine banyamahiro. Asifiwe sana. Tuzamure Yesu w'Nazareti. Haleluya. Ubuzima bw'amasengesho burakomeye. Kandi Imana igivuga ibintu bigashobora no gutinda. Nico cyatumye Aburahamu ahaguruka atazi yaje. Bituma Ana arindira atazi yazabyarira. Hakika ya Mungu yabaga mu masengesho gusa arindiriye umugambi w'Imana. Muri izi ntambara rero soza nihuta kugira ngo uzasoze zirakomeye. Intambara ntigitinya umuntu ngo aradamaraye. Kandi ntizi mubabarira ngo aragowe. Ariko Satani ni iki? Uko Satani ntiyo kubabarira, tiyo gutinya ngo warengeje kuboko kuguru kukundura komeye. Ngo ufite imodoka uzukanda telecommande ukiri hari ikikingura igatangira no kuvuza hone. Ngo intambara nizikureba zigutinya, zoturuka n'umukanda ukangana urwara. Ariko Satani ni iki? Ntizitinya kuko ufite uburiri ufite telecommande. Ngo abaho, ukabuhamagara muri salo, ukabutegeka nk'ubwira itungo riciriritse, ukongera kugira ngo subira mu cumba. Ngo bubaho. Nuwogira bene ubwo ngubwo tiyatinywa na Satani. Satani su umuntu woroshe kakiyatire bamukora bakagira ikirizo kirekire n'utuzuru tumeze gutya n'udutwi. Iyo aba yarameze kuriye twomuhigishije imbwa. Nukuri n'imbwa twotobe imbwa z'amasega zikamurya karangira. Ni kwa kunda abahungu bavuga ngo nukuri ngo tugiye gutera haleluya ngo zigeze Satani ku birometero 300. Mwe ibirometero 300 twarihira undi ndega gahagarara hahandi ageze n'abagatera indi haleluya bikaba 600, tukarihira undi ikaba 900, tukarihira undi ikaba 1200, tukari 1500 yakongera kutwegera. Attention, Satan n'est pas une simple caricature telle que vous le croyez. Il est intelligent que jamais. Il a une intelligence sans précédent. Il a une logique sans défaut. Il peut changer toute situation à sa faveur. Satani ni umunyabwenge. Agira ubwenge butaza bwibeshya. Ikintu atekereje kiri ku murongo. Kandi ibintu byose yabihindura ku nyungu ze. Wa umuherwe ubutunga kwawe akagukoresha. Wa umutindi ugahora ukubita urwara kurundi. Uvuga ngo ndapfuye agaprofita. Uzuga umurengwe akakubwira ngo ntusambanira hafi. Ya gusambana mu gihugu cy'amahanga. Muri ubu ndakoresha uburetwa. Umugabo yaratwigisha aratubwira ngo iyo Satani ngo kamere yazamutse ngo umwuka zaba escort. Ngo kandi umwuka nawe yazamuka ngo kamere ikaba escort. Kandi escort ndajya kugira afande cyo bakora. Afande afa kwitegura kugenda escort akambara mbere. No yafuye gusa gutekereza ko agenda escort ahita afungura urukwe kweto akaba akibana agahagara ategereje cyo mubwira. Afande ndiyavuga ngo aranywera kuri hotel. Escort amubwire ngo irahenda. Nishe gutuma abantu basambana umwuka atazababwira ngo ni bibi. Ni escort. Ariko ndatanga. Bwana tukuzwe sana. Mucumve neza. Uko mbabwiye n'ukuri kwima. Nisho gituma abantu bajya bakora ibyaha mukibaza ngo se babikoze gute bafite ubwenge. No. Kamere ni afande. Umwuka ni escort. Nisho mucemere gutya. Aho iyo ufite umwuka w'Imana ujye utarama bugaca. Kamere ndikubwira ngo si bitotsi ndibikwica ntusinzira ku kazi bakakugaya cyangwa bakakwandikira. Kamere yakigahinduka escort ndacho yavuga. Ujye utanga ibyo ufite utitaye kusigaranye nzizivuga. Ariko ndatanga dumu katika imani. Tuzugira isoni ngo bakazana nabanye kubuko baraguseka. Iyo ufite umwuka aho umunyakamere niwe baseka cyane. Ikintu twakoze mu mwuka kikigira abamabukwe n'abakwe. Kigira gusa umurongo umwe. Ngo inzira z'Imana zimeze nk'inzira z'ikirere. Ngo nkuko izuba ritayoba n'ukwezi. Ngo niko n'imigambi y'Imana itayoba mu muntu. Ariko ngiye mu ijuru umuyoboke. Tuzamure Yesu w'Nazareti. Haleluya! Ta munsi twari bwaca ngo dusange izuba ryayobye. Ngo duhamagarane ngo muze yeme muri yoboze. Ngo ririmo riyoboza ngo none muze muryerekere. Iyo uko niko imigambi y'Imana imeze kuri twe. C'est que le Seigneur a prononcé en faveur de nous-mêmes. Ça s'effectuera bel et bien. Que Satan le veuille ou pas. Manimbazo. Ai datao kwizerwa. Turabasaruzi. Ubakure muri twe. Babone kugenda. Bavuge Yesu cyane ko yadufiriye. Ko ari we Mana yacu irokora bisi.
bavuge Yesu cyane ko yadupfiriye, ko ari we mana yacu irokora bisi. Reba igihugu cyacu uko barimbuka, nucogozwa n'ivyisi babwirwa na ndese. Tanga umubiri wawe n'ingingo n'ubwenge, ubone gutabara abo yapfiriye. Tanga umubiri wawe n'ingingo n'ubwenge, ubone gutabara abo yapfiriye. Induru ziravuga ubatabaru. Bwana tukuzwe. Tuzamure Yesu Nazareti bavandimwe. Haleluya. Urwanane na Yesu kwetabihehure, we kwitwaza umufuka n'ibitabo gusa. Genda uvyawe n'Imana ukijijwe rwose, wuzuye umwuka wera no kwizera nako. Genda uvyawe n'Imana ukijijwe rwose, wuzuye umwuka wera no kwizera nako. Ijwi ry'umwami Yesu rirakubwira, ja mu mahanga yose uvuga ibya Yesu. Bavyarwa ubwa kabiri Yesu abarokore, babatizwe n'amazi n'umwuka wera de. Bavyarwa ubwa kabiri Yesu abarokore, babatizwe n'amazi n'umwuka wera de. Intambara Satani ntajya kubabarira ngo uri umutindi cyangwa ngo hari ibyo wigeze kubura. Il doit t'attaquer, il n'a pas de pitié envers toi. Ntagufitiye impuhwe, nta kindi twamutsindisha n'amasengesho. Bwana sifuwe sana. Kandi reka mbabwire bisho, intambara zose ziba ku isi zose ni spirituel, nizo mu mwuka, ariko ingaruka zikabizo mu mubiri. Ukuzi kwaho nukuvuga ngo Adamu Satani yaramugendereye ashaka kugira ngo muyobye yanzira yagakiza Imana yari yamugendeye. Uzi ko no guhinga kwiwahinga Edeni yahingaga ariko ataruha, ubundi gaguhinga umurimo wabaye umuvumo, umuruho umaze kuba umuvumo. Ariko ngiye mwijuru. Bwana tukuze sana. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo uyirinde kandi uyihingire, ariko kuguhinga ati kwateraga amabavu, kwateye amabavu ariko umwana w'umuntu amaze gucumura. Ngo ubutaka bugiye kumera imifatangwa n'imikeri kubera icyo wakoze yewe Adamu. Ingaruka hakika ya Mungu. Ngo kandi tutubikana ku maso hawe ngo nico kizaguhesha umutima. Hakika ya Mungu. Ngo nawe wowe wa mugore we ngo uzabyara ubabara, ngo kandi kwifuza kwawe kose ngo kuzaye ku mugabo nico kitumaza kwa umuha inota akakwaka n'igiceri. Ariko tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Ushobora kuba madame 50 nimugore bakabwira ngo se nta giceri. No chacha. Cyangwa yabaki afite akakubwira ngo se nta giceri, ngo yiwe ntavunje. Kanda yawe nayo warayavuje. Tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Ariko ngiye mu ijuru kandi n'Imana yabivuze. Naho Satani yatangiye gutera abantu panda milima, kubera ko Imana yavuze ngo muri wowe wa mugore we ngo ni urubyaro ruzagukomokamo ngo ruzakomeretsa inzoka umutwe. Satani aba yabimenya ateza ibyago Kayini ngo yicabere isezerano rishire. Ariko bukeye siko byagenze ngo abyara Seti abyara ino, ngo abantu batangira kwamba zina ry'Imana, agendana n'Imana akakaya Mungu. Dore Bwana sifiwe sana. Abantu barongera baragoma gushaka kumarisha isi ariko ngo haboneka Nowa, ariko nawe imutera ibyago ngo asinde ankurumoke ngo aryama atambaye. Abana baraza baramurunguka basanga se ni umugabo yaraye gutyo. Hama aravuga ati papa yaraye gutyo ngo kagira Imana ngo bananirwa kumureba, bazana umwenda bagenda kinyamugongo barawumuterera, ngo abyuka asanga umwenda yambaye suwe, atabanye bose ndabavuma babonye ubwambure bwanje. Ngo Imana iramubwira ngo kora enquête urebe wabikoze, asanga ari hamwe bari wenyine uvumwa, abandi barakomeza isezerano kugira ngo Yesu azavuke. Ukumo tuzamure Yesu Nazareti. Haleluya. Urugamba turwana n'urwakera si urwanone. Izi ntambara dufite past si za none, ça date de longue haleine. Ni longue haleine ni kera. Ni kera hatazwe. Bwana sifiwe sana. Amina. No warakomeza birazamuka bigera kuri Aburahamu. Reka twihute. Aburahamu nta kindi cyamubayeho. Kuri yabwiye Sara yamubwiye ngo babyarane n'umujakazi kwari kugira ngo yishe isezerano, ariko ntibyakunda.
usarire nasomye igitabo cy'igifaransa kiravuga ngo Sara eteize décor ngo kari karabaye agahere ngo gakonje kakujya kwa frigo Bwana sifiwe kuburyo ataragifite uruimbuto y'urubyaro muri we ariko Imana imukubita muri resho ariko ndatanga tuzamuriye Yesu w'i Nazareti haleluya uko ntaramye mushatse hari ikibazo umugabo umwe ngo yarashoboye amata cyane mu kiraro ariko akaba ari umugenzi batazi ko yashoboye ngo bakubita inkongoro abashumba akamira yakabira ngo ageze kuzikoresha ati musigara inka zingahe zo gukama bati nizibi bati nimwoshobora nimuhabungeye uko saa 9 zigeze saa 8 saa 9 zagonga uko bwoje tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya Bwana tukuzwe sana Imana ihimbazwe cyane tuzamure Yesu w'i Nazareti bavandimwe haleluya nico cyatumye ishongwa gicike afatwa n'inzara burya aza abwira umugore we ngo hinduke mushiki wanje kugira ngo wari umugambi wa Satani kugira ngo wa mugore abamo wabo bamurongore bamugira umugore wabo yasezerano by'Aburahamu na Sara riburiremo ariko ngo Imana ibereka mu nzozi Imana yashaka kuvuga izayerekana n'umunyamahanga umunsi yona yarokotse n'ubufindo bwakozwe n'abasare Siyona wabikoze n'abasare babo Imana izikoresha abapagani ngo bereke ibyayo ariko wowe ufite umuntu kumutwaye tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya aho bigere sinagufata wowe kado nawe mwese ndababari uko hano se nini mwe na wose ni ukiri umusore wowe utabazi isukuni uzese namukora mwese ndababari mureke tuje mu ijuru n'ukuri kwima tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya niza nduhuka ukubaye kugukocora niho numva ngize ngiye baye kutuza ukuzica umuntu kandi baye mvuga ubutumwa ariko Mana yanje we Mana we umbabarire tuzamure Yesu w'i Nazareti bavandimwe haleluya Paul we kuse undi ushaje hari wo kugire nabi Paul we Imana igufasha tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya abo Moabu arabyereka bakora ubufindo bamenye ko ari umugore atari umukobwa batuvira hangaha pugora dushute urashaka ko Imana yawe twikirano fata n'indogobe n'inkuso subire mu gihugu kugira ari umugambi wa Satani bigera kuri Isaka kunda Esau Rebeka kunda kujya sikindi kwari kugira ngo burizemo uburiganya buburizemo umugambi w'Imana uzavuka kuri Yakobo ariko Yakobo umunsi ngo arariruzi yakika ahindura isi nahita Beteli uko abantu babiruzi umunsi batari ariko mbwire guteho bishoboka ariko tuzamure Yesu w'i haleluya Bwana sifiwe hari wo kubita umuntu wicaye iwiwe mu rugo aba yatombose singukoraho mureke tuzamure Yesu w'i Nazareti tumupepeye Bwana aliye hai haleluya arishari ruzi ngo yiseguribuye abona abamarayika bazamuka abandi bamanuka aravuga ngo rego nukuri sinaraye rwantambi ngo naraye mu irembo ry'ijuru uzaririyaga Nataniyeli na Filipo babonye byari byarabonywe na Yona na Yakobo kera iyo bo baribonye mu isezerano ryakera ariko ryari ariko iwe yari ibonye mu isezerano aravuga ngo cyakiri ruzi habaye Beteli iyo umuntu ahinduriwe izina asifiwe sana nico gihe azahindurirwa n'amateka atukuzwe sana nico cyatumye umunsi yagiye kureba mukuru we amaze kumenya ko yatunze yambukije abagore n'abajakazi n'inka n'amatungo asigara asenga nushaka kubabarirwa igicumuro cyawe banza usiga umugore n'abana ugira huja nimba mu Imana mukaza murari muhira igihe cyose lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche un mois deux mois une année ngo natwe turashima Imana ko twarangije umwaka wowe urangije urarahe ariko kitanga tuzamure Yesu w'i Nazareti bavandimwe haleluya 365 jours chez toi à la maison tu passes à elle quand il y a mission seulement ou bien quand il y a chômage qu'on a besoin parce qu'il y a une mission comparée au chômage ni ukuri kw'Imana Bwana sifiwe sana arabaparika aza gusenga nico gihe namukuru yagize imbabazi kumubabarira ni naho yahuriye na marayika aramubwira ngo ukuri kw'Imana sikurekura utarampumugisha uzari umunsi barambwiye bisho ngo se marayika ni gute yamubwiraga ngo ndekura ahubwo se Yakobo yaramurusha imbaraga oya yari yayitindije kugira ngo Yakobo avuge n'ukuri uko Imana igitinda kugira ngo tuvuge Bwana sifiwe sana Imana igituza kugira ngo natwe none se yari nikimenyimenyi ngo yakoze kuri isi
beza bayita ngo ni nerve sciatique ngo akora kuri uyu musingo ni ufatanya ubwonko bwose na cerveau nibiki uriya musi yamukozeho ngo yafuye kuti gusa urutoki umuntu agira reka mbabwire umuntu agomba gukurwa mu imisi ikora ibyaha umuntu yaririmba niyo misi ntacyo yagera umuntu yayisirimbana nuko umuntu yafata bibwa butumwa afite umunsi wose yihuta bavuga ngo bariba hangaha kiruka bavuga ngo hari akadosye kihutana kagatereta bavuga ngo hano hari umugore mwiza wo kuganira bakirirwa bavugana bavuga ko hari akadosye umuntu yatrisha akabona udufaranga akakajamo arashafite imisi yose ariko wakijijwe azagenda gutya bwana sifuwe sana ni kajoriti kubyaha iyo bahamagaye ntiruka bavuga ngo jewe sinshoboye we sinageraho singikora ibyo sinkiba muri ibyo singikora ibyo jaga binezeza ubu nkora ibyo ndikoresha singikora ibyo jaga binezeza ubu nkora ibyo ndikoresha niboneye urukundo rw'umukiza urwo rukundo nirwo runezeza afite izina ryiza uwo wankunze ni Mana Data n'umwana we Yesu nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo iyo ngusabye Yesu kuzi wanje ubwo mbashaka ko wamara ubwoba je munyabyaha umfata unkomeze kuko nshidika nyasinkora ibyiza singikora ibyo jaga binezeza ubu nkora ibyo ntikoresha singikora ibyo jaga binezeza ubu nkora ibyo ntikoresha niboneye urukundo rw'umukiza ari we wacu uje amaraso ye ayo maraso sayo mu bitungwa n'amaraso y'umwami Yesu Kristo yarukiranuka mu bisi bose agezawa tanga ubugingo bwe yarukiranuka mu bisi bose agezawa tanga ubugingo bwe atukuzwe sana Yakobo akiratyo isezerano rirakomeza turikomeje twagera kuri Yesu twageza kuri Mose waguye mu butayu bitewe n'abayuda kugira ngo isezerano y'abayuda rishire mu nzira ariko Imana ihagurutsa Yosuwa mu cyimbo ciwe ibanza kubwira Mose umwihanangirize umuhe no kumwuka wawe kuko nibwiye kwambutsa abantu hakurya ya Yorodani wa munsi Mose yapfuye niwo munsi bambutse yabwiye Yosuwa yarabwiye ngo bakora amahamba igisigaye bagiye kwambutsa domo katika Imana cyo cyatumye Dawidi akora ibyaha niwe bari kuzavuka mu Yesu ariko asaba imbabazi aravuga ngo nukuri ngo ndinde urubanza rw'inyama y'umuntu aravuga ngo meze kujya ku myorogoto ndikimbwa aravuga ngo nukuri kw'Imana ngo umubiri wanje wose ni ikibore ariko yarazi gusenga Dawidi muzabwira ngo Dawidi nuko atakoze ibyaha yarazi gusa gupfuka magasaba imbabazi ikinani y'abaporo aba abene wacu bazabamabanga kubaranze nibazabembera nico kibazo uko kibazo kiza Dawidi nous avons une question de ne pas se repentir kutihana niki mwakoze aba bantu bakoze ninde wishe umuntu akamupangira bakamurasa muri mwebwe ariko Dawidi yarabikoze ningo mumwishe naratangaye wa kandi ikitangaje bishop uriya niwe watwaye wenyine urwandiko ariko kubera ko ari urwafandi ntigeze arufungura ngo amenye ibyanditsemo uko abantu bafite inzandiko za Satani niwe wafande wabo kibaza bafungura ngo barebe birimo ariko turashize kandi kubirashitse kandi nukuri kw'Imana nous avons des dossiers purement sataniques nous ne voulons pas les ouvrir parce qu'il apparaît comme notre chef votre chef pas les miens je ne vous injurie pas frères et sœurs je vous aime d'un amour qui dépasse ce que je pourrais dire mais il faudrait que nous nous débarrassions c'est quoi bimeze burugumestre parabanye ni Lubumbashi il y a la cause de cause. Il y a la cause de cause. C'est ce que nous sommes en train de chercher ici. Asifuwe sana. Urwo rugamba rero nirwo rwageze kuri Yesu kugira ngo avukere mu muvuri yishwe n'umusonga. Burya niko Satani yari yashatse ko avuka atagira n'imyenda. Ariko itangaza kirawe niwe wenyine wagemuriwe ibintu bihenda kuruta abana bacu. Twebwe tubagemurira kawunga n'umuceri n'ibishimbo twagira n'amahirwe tugashira n'amafaranga yo guhaha inyama z'umunsi umwe. Ariko yagemuriye ishombe bishange n'izahabu uzi icyo bisobanura bisho kwari kugira ngo nahunga ntazarye imvunguru aza konjeraho gatoya ari mu Egiputa muze mutanga ishombe tuzamureye Yesu w'i Nazareti haleluya
izo ni intambara kugira ngo Kristo ntazavuke, ariko Kristo yarazutse, niwe muganura wabazutse. Nico gituma duhagaze tuzatsinda, kuko yasinze natwe tuzatsinda. Uburyo bwo kurwana intambara burakomeye, uko tuzireba siko zihagaze. Hakika ya Mungu, munyumve neza. Daniel yarasenze ngo asengera Isirayeli kwitaha. Umwami w'Ubuperesi araza abana amasengesho ngo akomeze gusenga, wageze ku munsi wa 21. Marayika Mikaeli aratabara, aravuga ngo kuva wasenga amasengesho yawe yarumvikanye, ngo ariko yafashwe mu mbaraga z'Ubuperesi. Nije none kano kanya kugira ngo nyagoboto. Uwo munsi Isirayeli iratahuka isubira mu gihugu cya Yerusalemu ivuye i Babuloni. Atukuzwe sana. Amina. Mose ari mwe rwana intambara, aho kwirwanira mu kibaya cya Refidimu. Reka nkubwire ku ruhande waterewe sirwo ugomba kurwanira. Intambara ziri hirya yaho ureba, nico gituma kuzitsinda nawe ugomba kuzitsindira hirya yaho hatabona. Ariko tugimishuka uko habigeze abakomeye ni batangiye kumva. Hageze nyine hageze abumva abashoboye kumva, gusa muzabi project. Tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Bwana sifuwe sana. Imana iramubwira ngo nazamuke ngo atega amaboko. Azamukana na Aroni, azamukana na Huri. Bamenye ikibazo ko kiri mu ntoki. Ikibazo abakristo batazi, tibazi ko ibiganza by'abakozi b'Imana birimo imbaraga, aho kubifata barabitemye. Ariko turashize kandi iyo murara mugamba ba pastor kurya no guca amaboko yabo dumuka tikayima twicarane papa Kaira ariko ngutwara se yemo nami tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Haleluya! Ngo ushobora kutaja mu mahanga ngo uvuge ubutumwa, ariko ngo Bwana sifuwe sana, ngo wafasha kuko Aroni na Huri bazamuye ibiganza bya Mose, bituma ngo urugamba rutsindwa mu kibaya cya Refidimu. Yosuwa ngo atikagura abamediane, ngira ngo mumbabarire sinzira abamediane cyangwa abameleki n'abameleki. Asifuwe sana. Imana ibwira Mose ngo ugende uvuge kuko intambara watari Yosuwa wayitsinze, ngo ntigeze itsindirwa mu kibaya, ngo ahubwo yatsindiwe ku musozi. Ndashaka kubabwira iki bavandimwe, nitugira ibibazo by'intambara tukaza dushakira amagambo. Hakika ya Mungu, nitugira ibibazo mu rusengero turishakira gukera za enquête ngo se bavuze gute, tibakaze batuzanira za raporo zavuzwe hirya ngo arizo dusitatiwa dutangire ngo tuzike, ngo yavuze gute, ngo azagira gute, ngo bizagenda gute. Oya, jya mu masengesho hirya yaho waterewe niho hari igisubizo cy'amasengesho yawe. Bwana se yabarasana ngo hirya y'induru neza barasana niho hari hituza. Tuzamure Yesu w'i Nazareti. Haleluya! Ayo masengesho ni yazakora ibyo ngibyo, yazarangiza intambara zose. Niko Paulo yandikiye abikorinto nsoza, yaravuze ngo nukuri nubwo tugenda tumeze nk'abantu ngo ntiturwana nkabo, kubera iyi mpamvu ngo kuko intwaro twitwaje ngo sinkizabo, ngo ahubwo izacu ngo imbere y'Imana ngo zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Usarebe bishop dora kanta natahuye ejo bundi maze gusoma iryo jambo, sinarisomaga ngo ndimenye. Riravuga ngo imbere y'Imana, imbere y'abantu sintwaro, ariko imbere y'Imana ngo zifite ubushobozi bwo gusenya ibihome, ariko imbere y'abantu badusuzuguza ijisho. Ndasi yafite inyama oya, iyo bazigira twari kuza kwipositione tukabarasa. Ariko wa Bwana tukuzwe sana, kuko abadukirana ntibafite inyama, nico gituma n'uburyo bwo kubarwanya. Paulo aravuga ngo uzirikane guhamagarwa kwanyu bena zose z'Imana, ngo mubashe guhagarara kuri wa munsi mubi kirushe, ngo ndimusimbwe n'uburiganya bwa Satani. Indwaro nizirindwe sinzivuga, hari ebyiri zo gusheringa, hakaba 5 zo kwirinda. Ino kuri kw'Imana zijya za mbere ko ari 5 zose ni SMG. Izikomeye nizo kwirinda, ariko kandi wirinze udateye bo kusanga mu ndake. Ariko turashize kandi n'ukuri kw'Imana nimwumve kano kandi hari ukuri, hari ubutumwa asifuwe sana, hari nkota, hari ukiranuka, hari ukwizera, hari agakiza. Izo ntwaro nizo kwirinda. Uko kado yirinze wenyine akarinda umutima n'ubugingo bwe, tico tuma daterwa. N'umutumve neza, none se baterwa n'abatirinda. Satani aza gusanga aho uri no mu gitanda habe na kambambiri yawe wambaye mu masengesho, ko mwe bazasohoka mwe bakabesha, akamayita telefone akabesha amara kamaza gasirimba kurya nta kindi yaterewe mu masengesho. Uzuva mu masengesho ugatonga n'ukiki ku muryango wari kwa babana, ngo ibi ngibi mwabiraje hanze bana, ngo uko babaye uko iminsi 3 yawe yose igashirira ku muryango w'inzu. Ariko gitanga kurya deja usubira inyuma usenga ni masengesho y'iminsi 3 yawe ndapfuye ubusa. Wariko wa mugore we ngo nugu ngo ntuza wumva uko ndurinjira mu nsara gwakamba mbiri kurya kera yapfuye. Ariko gitangaza kera. Rero reka mbabwira
ijambo ry'Imana n'amasengesho y'uburyo bwose nizo ntwaro zo gusheringa aduye. Ziriya ntwaro zindi wazicarana ukaja mu ndaki ariko ibyo kurya bikagushirana bakaza bakazikatinga niko bakita mu gisirikare bakakuzunguruka kakugota waburize ujye kazurya ivu rya roho rikakubihira waserutse umutwe bakakurasa. Nuko ngo muri izo ntwaro zose harimo n'ijambo ry'Imana. Rutayisire yaranditse aravuga ngo inyoni iguruka ngo biragoye kwirasa ngo ariko inyoni yicaye ku giti no kwimara. Umwana w'umupfere uzi kuzirasa aza yicijisho ry'uruhande rumwe akazamura akazereti agafatamwe akabuye ukabona kugira ngo zatu amashara gakwira imishwaro umutwe ugatandukana n'igihimba ukabona ko gatora gashira mu ruhago. Nuko bamaze inyoni ariko ntabwo bari bazirasa ziguruka. Iyo tuvuga ubutumwa tukanasenga baza baturasa ariko ntibadufashe bakaturasa ntakoba tukarwikuramo. Muze musenga mukabyaramo nibwo buryo bwonyine bwo gusinda intambara. Ndangije mbabwira ngo intambara turwana siza abantu tiziboneka ngo duhamagarane ubwoko nitumara tuzitsinde. Ni intambara zo mu mwuka natwe tuzibanize mu mwuka. Ico gihe nicyo tudasinda intambara zo muri rugendo. Bangushire bankukanda sha yagiye beya nawe urashoboye bankukandira gato.